Reka twongere tubasuze cyane tubifurize kandi igitondo cyiza kuri mwe wese mutwumva amasaha mu gitondo igicamusi cyiza kandi kuri mwe mwese mutwumva amasaha ya nyuma ya saa sita umugoroba mwiza kuba twumva amasaha y'umugoroba biraza guterwa no mutwumva mwerereye ndetse nuko ingengabihe yaho ihagaze. Twe rero turi mu gitondo turi ku munsi wo kwa kabiri turi tariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2024 turagarutsiraho mu kiganiro turagarutse makuru akomeye cyane ikiganiro ndetse na update ubusesenguzi ndetse n'ibindi byinshi cyane tugiye kubagezaho kubikomeje kubera hano muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni mu ntambara ikomeye cyane ikomeje guhanganisha M23 ndetse n'igisirikare cya leta Kongo FARDC. Turaza kubabwira imirwano ikomeye cyane yabereye muri axe ya Kanyabayonga ku mugoroba washize. Iyi mirwano yabere mu tuwe duce byagenze bite byose rero turaza kubibavira ni muzingo. Hanyuma kandi ku rundi ruhande turaza gusimbukira Kinshasa byakomeye mu gihe kandi mu mujyi wa Goma ubwoba ni bwose nyuma yuko amaze guturika igisasu gikomeye cyane ibiro bikaba bitumye SADC rwose ngo bahungabanye bari gutitira bihagaze bite muri umujyi wa Goma byose rero turaza kubibavira ni muzingo gatanu kuri kagenzi kako. Igoma bakunze Jeune Official ntago byoroshye muri amasaha bihagaze bite dufite drone rwose irimo irabikurikirana gatanu kuri kagenzi kako. Hanyuma kandi turaza gusimbukirana hano muri axe ya Masisi ubwo birumvikane muri Zabihambwe bihagaze bite muri Zabihambwe byose rero turaza kubagezaho. Hanyuma kandi tuze gusimbukira no muri iki kiba cya Nyiragongo amakuru ni menshi cyane muri iki gitondo update ni nyinshi cyane turaza kubagezaho icyo musabwa gusa nukubana natwe cyangwa se nugukanda kuri like ndetse na share kugira ngo buri ko dushyizo ikiganiro notification rwose izaje ikugeraho gatanu kuri kagenzi kako. Waramutse neza sina makosa amakuru yawe? Amakuru ni meza fighter. Nabonye Imana ikingura. Nabonye Imana ikingura. Ngaho suza abadukurikiye rero hanyuma twinjire mu kiganiro utubwire n'icyo wabateguriye muri rusange. Ndasuhuza abari mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu ubwo ni za Burundi, Kongo, Uganda, Tanzania ndetse na za Kenya hose mbateye yambo abari ibwota masimbi ngo ni muri Amerika ndabasuhuje cyane abari Asia, Oceania rwose bose n'abari muri Asia abantu bari za Dubai ndabasuhuje mukomere cyane. Ubwo n'amakuru turahera Masisi rwose wo bitakagiri yabuza yamira nayo yacira ni nyuma yuko M23 iri kumuhiga FDL ziri kumuhiga ese ubungubu none haherereye he yamyoboye ubungubu yariyongeye muziyo yarafite ubungubu hari indi yongeye ningahe turaza kwibabwira. Turamanuka tujye ahantu bita Musongati ese Musongati yo byifashe bite turaza kwabagerera tubabyiruka bimeze nyuma yuko M23 ivuze ati ubwo urugamba rugikomeje ibinyangara cyangwa se ibirombe turabifunze ese abaturage hari bari kubivuga iki bari gusaba iki M23 kuri iki cyemezo yafashe mu byose turaje tubibabwira. Hari umunyamakuru watandukanye n'ikinyamakuru ubwo birumvikana ibinyamakuru mpuzamahanga ntabwo ari ibinyamakuru bya hano muri Afrika cyangwa se East Africa. Ni umunyamakuru ukomeye cyane. Uyu munyamakuru akaba yitandukanyije n'ikinyamakuru yakoreraga nyuma yuko amenye ko nacyo kirimo binyamakuru byatamiye amafaranga ya Kisekedi akaba ari rwose yamaze kwitandukanya n'iki kinyamakuru. Icyo kinyamakuru ni ikihe ese yabivumbuye ate ko iki kinyamakuru kifatanyije na Kisekedi cyangwa se na Kinshasa kugira ngo baharabike u Rwanda ndetse no gukora inkuru ziteye impuwe kugira ngo ibihugu bikomeye ku isi bikomeze kugirira impuwe Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bityo bakomeze kubaha imfashanyo ndetse no kubafasha muri uru rugamba. Ibi rero akaba yabivumbuye byose nabyo tukaba turi buze kubavira ni muzingo nkuko nabibasabye nuko mugomba gukanda kuri subscribe ndetse mugakanda no kunzogera abantu mutarabikora ariko ku bantu mwabikoze mugakanda like ndetse na share. Sina makosa ngira ngo amakuru yacu twayahera hano muri uyu mujyi wa Goma. Ubu tuvugana turi ku isaha 2:40 ni 2:40 bivuze ngo drone yacu iduhaye amakuru mu kanya ku isaha 2:20 gutya aho ngaho
nibwo haturitse igisasu kiremereye cyane muri uyu mujyi wa Goma muri ya karitsiye bita ngo ni mu birere niho rero iki gisasu giturikiye kikaba giturikiye muri rompoye nk'uko ubitangaje aha rero amakuru arimo aratugeraho muri iyi minota nona aremeza ko ngo Sadeke bakangaranye ngo bahise bahagurutsa ibibunda byabo ndetse n'ibimodoka by'intambara ngo biri kuzenguruka hariya ku kigo cyabo kiri hano mu birere hanyuma ngo ibindi bikazenguruka ikibuga cy'indege ngo barikanga ko M23 ngo ishobora kuba yamanutse ngo abasirikare ba FARDC bo rero ngo biryamiye mu buriri ngo nta nubwo ngo ibyo bashekene no kubimenya hava ati niba banaza rwose nibazi biryamiye ubanza bamaze gukuramo na uniform bakavuga bati niba yaje idusange twimereye nk'abasivile rwose M23 itarinda yanadukumbanya abasadekera ngo no bari kuzenguruka ariko ngo bari kuzenguruka n'ubwoba ngo ibibunda bagenguwe ngo bari gutitira ariko ngo ukabona ko n'ubundi ngo barimo barerekera ngo kuri kote y'u Rwanda bariko barerekera kuri kote y'u Rwanda haramu birere birere ibundi yegamiye ku Rwanda rero ngo barimo barahegera cyane ku buryo ngo hagize ikiba ibyo modoka no guhita babyirukansa bakigira mu Rwanda rwose niba barabijugunya niba babijugunya bakaza niba baza babizanye ibyo ntimubimbaze abandi rero ngo bari kwizengurutsa ku kibuga cy'indege barimo barazenguruka bari kuzenguruka ku kibuga cy'indege ngo ubwoba ni bwose nyuma y'icyo gisasu kimwe gituritse ngo bitaramenyekana ngo niba ari icyatezwe ngo wenda ngo kibe cyaturikana abaturage cyangwa se ngo kibe cyagira gutya rwose gitere ubwoba aba bagabo ayo ni amakuru atugezeho muri iki gitondo kuri bwa budasabwa Eugene Official ni breaking news sina makosa urumva ko ibintu ntago byoroshye hano muri uyu mujyi wa Goma binaratuma tuza kubibaza uyu mutaramu wacu uri hano i Goma niba turi buze kumufatisha aryo saba muri za birere naho muri zikaritse ariko ntabwo aziba marika akunda kuzikoreramo akunze kuba arimo kuma so rero bivuze ngo turi buze kumuhamagara kuri telefone araza kutubwira kuri turika ry'igisasu ndetse tumenye na situation y'abaturage ariko ngo abaturage abenshi ngo barimo baravuga bati ikigaragara cyo rwose igisirikare cyacu FARDC cyo ntabwo bitureba kuko ngo kugeza ubu ngubu nta na muvoma y'uyu musirikare wa FARDC urimo uragaragara bize nta kwigaragaza ko uretse aba basadeke bakirimo gukanyakanya abandi ngo bibere mu busaswa bari gufurura rwose ugiye kureba neza wasanga benshi bamaze gukuramo ibirade bari kumva imiziki nende ukuntu uri kugenda ubahengereza ahantu ngo ari biryame bumva imiziki basohotse bagiye kwinywera ku gafoto nagashize kuri ntuza yashize iradiyo bagendana ikiradiyo kiba cikoreye panu soleil barestara bagashira harazabye bashira harazabye babura babibutsa bafata hari gihe dushobora gutaha bwije hari gihe nzajya ndajya kunywa mu kabare ngataha bwije ati reka nguri kiradiyo gifite itoroshe na panu soleil aho yicaye abari kunywa gicaginga yashizemo za efrakata yarangiza none akanataha rwose ubona nta kibazo yashizeho igitoroshi yimereye neza n'umuziki agenda unyuka kare ba FARDC rwose bamwimereye neza nta bya stress ibyo bintu ntago mujya mubijyamo ni staki stress tumusuze cyane hanyuma rero Miss Staki stress urabwemera hatari kabisa hanyuma no sina makosa tukiri muri iyi nkuru ya hano mu by'ukuri i Goma reka twinjire no muri iyi nkuru ni inkuru ikomeye cyane igaragaza ibinyamakuru birenga 50 Gisekedi yashizemo agatubutse byandikira hano mu bihugu bikomeye ni muri Amerika ndetse no mu Burusiya na hehe hose muri Amerika kuri la migabane ikomeye ni Burayi kugira ngo ibi binyamakuru bivuge nabi u Rwanda hanyuma ikindi kandi biteze icyasha u Rwanda ngo kugira mbese ngo Kongo ibi bihugu bikomakomeye ku mugabane wa Amerika ndetse ni Burayi bigirire impuwe Kongo cyangwa se ubutegetsi bw'Kinshasa bityo babe babaha imfashanyo bavuga ati burya Gisegeti waragowe burya n'ibinyamakuru byo ku mugabane w'Iburayi na za Amerika biri kwandika ibintu biri kubera Kongo
burya wajyagurira tukagira ngo uri kwirizariza burya waragowe naho ni imitwe ari gukina. Rero ibi binyamakuru uyu mudamu rwose akaba yavuze ati njyewe iki kinyamakuru ndagisezeye bitewe n'iryo bogama n'iki byose yabonye, aravuga ati rwose sinshaka gukomeza gukora bene ibi ngibi duharabika igihugu nabyo ngo biri mu biri gutuma intambara muri iki gihugu cya Kongo itarangira, kuko amahanga akomeza kugenda agira ibintu ashiramo agenda ashyiramo bazi ngo kuko ngo igihugu cyaragowe kandi kitaragowe ari ibintu bidakomeye kuba byakemuka, ariko bitewe n'uko Gisekedi yigize mu by'ukuri akasamutwe cyangwa se rwose yigize umuntu utabishaka kubyumva, ibintu byarakomeye sinamakosa. uyu munyamakuru ni umunyamakuru kazi bita Aline Kato wakoreraga ikinyamakuru L'Espoir. Aline Kato, uyu rero Aline Kato yakoreraga ikinyamakuru cyitwa L'Espoir. Iki kinyamakuru rero mu by'ukuri yagikoreraga nacyo kiri mu binyamakuru bikomeye ku isi bisanzwe biharabika ubutegetsi bw'u Rwanda cyangwa se igihugu cy'u Rwanda, hanyuma kandi ariko bitewe n'abagihaye akazi. Iki kinyamakuru nacyo kiri muri bya binyamakuru byirirwa bikwirakwiza ibihuha ngo abasirikare b'u Rwanda ngo bambutse bagiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, u Rwanda rufasha M23. Muri make nicyo giha umuvuno bya binyamakuru byandika hano muri Kongo ngo RDF M23. Ubwo rero iki kinyamakuru uyu mudamu cyangwa se uyu mukobwa witwa Aline Kato yagikoreraga mu by'ukuri, ni nyuma yuko ngo aje gukora iperereza asanga hari abanyamakuru bagera kuri 17 mu by'ukuri ngo ni abanyamakuru 17 bakoze iperereza kubivugwa mu by'ukuri kuri ibi bihugu cyangwa kuri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse no kuri intambara ya Kongo. Urumva abantu baye bitonze bareke manze ngatumike ngo abanyamakuru 17 baricaye babasesenguzi baracukumbura barasasanura ubwo harimo na Fighter ndetse na Sinamakosa muri abo banyamakuru nabo ubongeremo baricara barasesengura barasasambura baramanuka pe ibintu barabisesengura baravati ibintu bavuga n'ukuri ngo noneho birenze kuri ibyo muri abo 17 natwe turimo natwe tutwongeramo tuba ba 19 ubu wa 18 nanjye mbu wa 19 mu bari gusesengura kuko ubu twabyinjiyemo turebe nibi bivugwa koko kugenda noneho ngo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo baze kureba ngo bamenye ko ibi byose ari ibintu byo kubesha ari ugutekinika. Baravuga bati Gisekedi ufata abamiliseneri akabashoramo amafaranga agafata abarundi akabaha amafaranga kugira ngo bakomeze barwane hano kuri ubutaka bwa Kongo, agafata Sadeke akayiha amafaranga kugira ngo ikomeze kurwana kuri ubutaka bwa Kongo. Ati sinzi ko yananirwa gufata mu by'ukuri miliyoni 10 cyangwa se miliyoni 50 akazinyanyagiza muri aba bagabo muri aba banyamakuru kugira ngo bakomeze bamufashe cyangwa se bagaragaze ko byakaze, babigaragarize ibihugu byo ku isi cyangwa se bikomeye ku isi kugira ngo bikomeze kumusapotinga yuko ari mu karengane. Ntago rongo gukuramo utwo dufaranga akatubaha kuko n'ubundi abamiliseneri barayayoragura, ibyo ngari ibintu byamuyobera. Ariko burya ngo n'amarezo sosio ngo nayo hari ukuntu arwana urugamba ugasanga adversaire cyangwa se uwo babogamiyeho ngo bamuciye intege bitewe none se niba urumva aba banyamakuru baragenda bakabivuga amahanga akagirira impuhwe Gisekedi yarangiza kohereza inkunga. Muri make Sinamakosa uru rugamba Gisekedi arimo ararucururizamo Nosa Fighter ko nabonye hariho n'ibindi bitangazamakuru bigiye bikorera kuri X yahoze ari Twitter nawe yashize ahagaragara ngo bigenda ngo binetraliza cyangwa se bicintege FARDC ni byabindi nyine ngo bigashyigikira M23. Noneho kuki afata amafaranga kugira ngo ayahereze ibinyamakuru runaka bisebye u Rwanda ndetse na M23. Arega buri yereka nkubwiza ukuri yaretse bakarwana uzatsinda undi akitwa umuhanga. Ni ukuvuga ngo bakunze Jeune Official buriya Gisekedi ntago byamushobokera kuvuga ko yatsinzwe n'umutwe w'inyeshamba
yatsinzwe nawe kera uretse banza wumve baramutsinze barabizi ntago byamushobokera byaba ari shemu byaba ari igisebo kuvuga ngo yatsinzwe n'umutwe witwaje intwaro hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo niyo mpamvu nibura kugira ngo byumvikane uretse gato uretse kugira ngo byumvikane niyo mpamvu kugira ngo byumvikane akoresha ibishoboka byose agashyiramo ibihugu akavuga ati ntabwo ndi kurwana n'umutwe ndi kurwana n'igihugu cy'u Rwanda nicyo kiwutera inkunga nibura bakumva ko ari igihugu arimo ararwana nacyo niho nibura bavuga bati Miseke ararwana naho Miseke ararwana biramutse bibaye M23 igafata igihugu cyangwa se ikagera ku byo yifuza Gisegeti niwe waba ubaye wa mbere ku mugabane wa Afurika cyangwa ku mugabane cyangwa ku isi muri rusange ukuwe ku butegetsi n'umutwe w'inyeshyamba zitishimira imiyoborere nta handi byabaye tuzi biraha cyane noze kugira ngo ubutegetsi buveho hajyeho ubundi bitanyuze muri demokarasi biba byagenze bite byasabye ko barwana hari naho bisaba kudeta urumva rero ahangaha nta nubwo cyaba ari n'igisebo cyaba kigara ni intege nkeya Giseke rero yararebye aravuga ati buriya nyaboneka umanika gati wicaye ku kamanano bikagusaba guhagarara uyu mugabo yararebye aravuga ati ntago nzagaragariza amahanga ko ndi gukubitwa n'umutwe ati byaba ari igisebo rwose ati ntabwo kuvuga ngo igisirikare nka FARDC gishirwa kuri rwa rutonde rwa Global Fire Power rwose ngo mu bihugu 8 muri Afrika bikomeye bizi kurwana kirimo ukajya kumva ngo cyakubiswe n'umutwe ni ibintu bigayitse arangije aravuga ati rero kugira bigende neza ikashiremo igihugu cy'u Rwanda ko kiwutera inkunga arimo aragenda yongeramo agashyiramo za Uganda na za Kenya zagezemo ejo uzajya kumva mve ngo na za Sudani zagezemo ejo bundi ujye kumva mve azakomeza kugenda acomekamo ibihugu ariko inkunga bayimuha nawe ari ibintu yikorera aba bantu bafata ibihugu bikomeye mu gisirikare muri Afrika bakabishyira ku rutonde bura nka Kongo bayishyira ku rutonde bashingiye kuki wenda u Rwanda sibyo bashingira ko rufite abasirikare bagarura amahoro mu bindi bihugu urumva bakajya za Sudani za Somalia kumva bakajya za Cabo Delgado bitewe nuko bagiye bakagarura amahoro urumva bagafata za Uganda bitewe n'umutekano bifite bagafata za n'ibindi bihugu bigiye bikomeye bitewe n'umutekano none hano muri Kongo babashyira muri ibi bihugu byambe muri bihugu bifite igisirikare gikomeye bashingiye kuki nimba munanirwa M23 mukananirwa mayi abantu bunde Kongo ifite abasirikare hanze y'igihugu bagiye mu butumwa bw'amahoro irabafite Kongo ifite abasirikare bagiye mu butumwa bw'amahoro hanze barajya mu butumwa bw'amahoro si wabo babukoze none se babashyira muri ibi bihugu bashingiye kuki babashyira muri ibi bihugu bifite igisirikare gikomeye bashingiye kuki kabwa ari igisirikare cy'ibikenye mu gihugu cy'u Burundi ngo none ngo n'amashuri abana byatangiye kunanirana kwiga ni update tuba tungezeho ngo bitengo nibura ry'igitoro ibitoro rwose ibitoro byatumye amashuri banzanire buze guhagarara ibitoro ngo byabaye ibitoro hariga wa wundi uyu mugabo yafunguye umupaka abantu bakivomera ibitoro mu Rwanda ko twe mu Rwanda nzi ko nta mutima mubi bagira wafunguye uwo mupaka abanyagihugu bakibonera ibitoro never Evariste Ndayishimiye nyakubahwa Evariste Ndayishimiye wafunguye umupaka abarundi bakishakira ubuzima Agoso ugira ngo yagize ngahimye u Rwanda uko arimo arafunga umupaka niko akomeza kugenda adindiza igihugu mu nzira y'iterambere ariko ngafunze imipaka kugira ngo abanyarwanda batazongera kurya ku mikeke n'indagara oya nukuri pe oya we yagize ngahimye abanyarwanda nahimye abaturage uyu mugabo nafungura imipaka ibihugu byongere igihugu cyongere kize bihahirane urabona ibitoro bitangiye kubura nyuma yuko afunze umupaka w'u Rwanda rego se gisegeti katafunze w'igoma arabizi yafunze no abakongomari bamusanga ikinshasa none wamusanga ikinshasa barabanyego uvuze ikinshasa uranyibutsa ngo ikinshasa ngo none ngo bari kuvuga ururimi rw'ikinyarwanda bari kubahiga bukware ngo rwose umuntu utaziringara ngo nuriza ariko ngo bari kujya bareba kusura
utarizi isura yo ntabwo wapfa kubitandukanya arewe isura y'umuntu n'umuntu ntabwo yapfa gutandukana bitandukana wenda muri izo ndimi niwe se reka nze nkubaze buriya abakinwa urumva abakinwa ugira ngo basa n'abantu bandi masisi abakinwa ntago mbazi ni ubwoko bw'abakinwa buba hariya za Kinshasa harimo na ba Ruvumbu Nzinga Ruvumbu bana abakinwa ngo sinzi umutarama mwita ngo ni most variable urumva none zana umuntu w'imasisi wibera harazakirorerwa winywereye amata yiwe urumva karya za fromage umuze nuramukinwa wa hariya za Kinshasa ngira ngo barasa sinzi kareka ntabwo basa ubwo nawe utangiye kuba k'abakongomani badasa ubwo nicyo ugiye kutubwira ko badasa mubanze mwubaka igihugu muvuge ko abakongomani mwese twese turi abanyagihugu ariko bitewe n'ubuce bagenda bavukamo usanga nyine hari icyo bita diferanse hari itandukaniro hari abatuye ku zuba hari abatuye mu mbeho hari abaturiye ishyamba hari abatuye iyo ngiyo nyine muri ibyo bihugu mbese ntabwo baba bakeye kimwe muri ntabwo ku isura ntabwo baba bameze kimwe niyo mpamvu rero ngo umuntu waturutse hano muri Masisi agerayo bamureba ku isura bakaba bati uyu ni umunyarwanda urumva ntabwo bahita imagine kuri umukongomani bo bahita bumva kuri umunyarwanda ariyo mpamvu nakubwiye bifashe abantu bari hano Masisi na Rucuro mbese Nord Kivu usanga basa n'abanyarwanda imico ni y'abanyarwanda ururimi ni ikinyarwanda imiterere ni abanyarwanda ariko baba hehe muri Kongo ubwo rero bigezeyo urumva ngo yati tala na munyarwanda urumva ubwo bageze Kinshasa urumva aravuga ati munyarwanda oyo ati uyu nguyu ni umunyarwanda ntabwo ari umukongomani niyo mpamvu rero ugeze Kinshasa abakino yakurebye ahita avuga ati we ni umunyarwanda ntabwo ari umukongomani ngo rero bari kwirirwa bikingiranye mu mazu ni nyuma y'uko ibi bintu muri Kinshasa bakomeje kugenda navuga bacanira cyangwa se benyegeza umwuka mubi bavuga ko u Rwanda ari rwo rukuzana umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo noneho n'abaturage batazi ukuri urumva ko nk'umuntu w'Kinshasa kumubwira ibya Nord Kivu ababyumva ni nk'ukuntu twumva za Ukraine n'Uburusiya nawe niko ababyumva ibaze rero kumubwira ngo igihugu cyacu kigiye gutwarwa n'abanyarwanda ahita yisetingamo koko abantu bari hara mu burasirazuba bwa Kongo ari abanyarwanda bari guteza umutekano muke rero ngo iyo hari baramutse bavuze ngo uyu ni umunyarwanda uyu ni umuntu wo muri Nord Kivu ariko waturutse mu Rwanda uhura n'ibibazo kaba kabaye uhura n'ibibazo ngo rero nawe bari gushaka uburyo baravayo kuko kuva ni indege fighter ahandi wenda wanyura ni mu mazi kugira ngo uzaveyo kandi mu mazi ushobora no kugenda ukwezi bikanga uri mu mazi urumva ubwo rero sinzi ngo abantu bari muri Kinshasa barafashwe iki kuvamo biraba bite nabo rwose bagiye bishimye ariko kuvayo bishobora kuba ibibazo nguko rero uko bihagaze mu by'ukuri turimo turihuta cyangwa se turimo turirukanka turi masaha mu gitondo turi kuwa kabiri tariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu 2024 sina makosa tuvuye hano cyangwa se Kinshasa reka twigarukire mu by'ukuri hano muri za Rucuro mu mirwano ikomeye cyane yaraye ibereye ariko mu kanya gato tugiye kugaruka muri hano Igoma na wa mutarama ahubwo bumuteguza bumwapudetinga kugira ngo aze guhita tubwira ibi bisasu biri biturikiye hariya mu by'ukuri muri quartier Birere bikabitumye Sadeke isige yahungabanye yashwiragiye yahuye rwose n'ibibazo bimeze bite ibibunda byose ngo bari kubyegereza mu kuri kote y'u Rwanda kugira ngo nibikara bahite birukanka bahite biyizira mu Rwanda siko bashobora kuba barisunganishije hagiye mu gihe abafari defusaba ngo barishinganishije nituza ntimuzaturase nimubona hano byakomeye twitaye abafari defusaba ngo urebye ngo ushaka gusanga inifomo bamaze kubikuramo babijugunye bibereye mu nzu nk'abaturage biryamiye reka tuze kubireba azaraje tubwire neza nuvuga ngo
nari ninjiye muri teritwari ya Rucuro, birumvikana muri ka gace rwose cyangwa se muri ka kagi cyangwa se ikimenywa na bose, birumvikana ni muri Kanyabayonga, muri akise ya Kanyabayonga. Amakuru arimo aratugeraho nta yandi arimo aravugwa ni imirwano yabaye ku mugoroba cyangwa se mu masaha y'umugoroba, hari tariki 10 z'ukwezi kwa gatandatu 2024 mu masaha y'umugoroba muri akisa Kanyabayonga. Hakaba rero habayeho imirwano, ndetse navuga ko ari imirwano ikomeye cyane. Ariko mbere yaho gato cyane nabwo hari habaye indi mirwano nayo turi buze kugaruka, ariko reka duhere kuri iyi ngiyi yabaye mu masaha y'umugoroba, kuko niyo mirwano yabaye ikomeye cyane. Ni imirwano yabereye mu gace kaho bita ngo ni Butarongora, ndetse naho bita ngo ni Kirambo. Butarongora donko na Kirambo ni two duce twabereyemo imirwano. Ni mu birometero bike bitari ibirometero byinshi cyane uturutse n'ubundi hano muri za Rwindi, ariko kandi hakaba harimo umuhanda werekeza muri Kanyabayonga. Ubwo ni umuhanda uturutse za Rucuro nyine ukazamuka za Kanyabayonga. Aha rero niho haraye habereye imirwano ikomeye cyane. Iyi mirwano ikaba ari imirwano ni ibitero byari bigabwe n'ihuriro ry'ingabo za FARDC cyangwa se n'ihuriro ry'ingabo ziri ku butegetsi. Ubwo ndavuga FARDC ugashyiramo Sadeke, FDLR, abamiliseneri ndetse rwose n'abazarendo. Bakaba bari bagabye ibitero ku birindiro bya M23 mu by'ukuri, ariko M23 ikaba yabakubise n'ubundi ibereka ko mu by'ukuri ibintu bitoroshye, kuko amakuru aremeza ko ngo ibi bitero bari babigabye bafite gahunda ngo yo kubohoza cyangwa se gukura M23 muri utu duce, dore ko utu duce dusa naho tuzengurutse Kanyabayonga M23 twose yamaze kutwigarura cyangwa se idufite. Bityo rero izi ngabo cyangwa se iri huriro ry'ingabo ziri ku butegetsi ndetse n'aba bafatanyabikorwa babo bakaba bari muri uyu mujyi wa Kanyabayonga, ariko kuba bawurimo bakaba bazengurutswe cyane. Ibyo rero bigatuma rwose babubamo badafite donc bafite ubwoba, babubamo batisanzuye. Bigatuma rero bavuga bati reka tugerageze dupushinge ture ko iyi M23 twayigiza inyuma, bityo turebe ko mu by'ukuri ibintu byagenda neza cyangwa se twakoroherwa. Suko rero byaraye ntago byigeze biborohera, kuko bagerageje. Icyaje kubaho ahubwo nuko M23 yabakubise ndetse ihagapfamo benshi, abandi rero bagakomereka rwose bakaba bahahuriye n'isomo ry'intambara. Ikindi wenda twavuga ikindi twavuga nuko mukwiye kumenya ko M23 uduce twose tuzengurutse Kanyabayonga yamaze kutwigarura cyangwa se yamaze kudufata. Nibura FARDC ahantu isigaranye ikiri gukukuza kurwana naho, kuko haramutse havuyemo byaba bibarangiranye ndetse nava ko byaba bibakomeranye. Nuko nibura ahantu basigaranye sina makosa, na gace twavuga ngo ni umuhanda. Basigaranye umuhanda uva Kayina Butembo, niwo muhanda usanga barimo barakoreramo muvoma zabo, ariko banameze nk'abarimo barahunga. Nuba ngo uwo muhanda niwo wonyine bafite. Nuba ngo nawo uwo muhanda bawurimo bazi ko isaha ku isaha bashobora kunyuramo bari kwirukanka. Nguko ngayo nguko aho ngaho rwose muri Rucuro uko byifashe. Ejo ngo rwose umuriro wari watse. Hanyuma ariko narimbabwiye ko turi buze kubabwira n'indi mirwano cyangwa se n'indi ntambara yabaye mbere yaho, cyangwa se intambara yabaye yemwe ahagana ku masaha ya saa 6 saa 7 gutyo saa 8 niho iyi mirwano yabaye. Ni imirwano yabereye ahantu bita Cyagara. Kanze turebe gato cyane. Cyagara. Iyi mirwano ikaba ari imirwano nayo twava ko ari imirwano yari ikomeye cyane, kuko ngo ni abazarendo bari bagabye ibitero. Iyi mirwano nanayibabwiyeho ko bahasanze n'ubundi hano inyuma Cyagara, ngo bahasanze n'ubundi b'abasirikare b'abazarendo binjiye muri M23 no babaye aba M23. Hanyuma rero ngo icyo bakoreye iyi wazarendo n'ubundi ngo bayeretse ko hari urundi rwego bagezeho, babarimaguye babatakaguye, ivumbi riratumuka.
nuko nguko rwose byagenze rero nuko byagenze iyo mirwano yabaye ku munsi w'ejo nagushaka wumvisha nuko byari byifashe ariko urakoze cyane kunyibutsa sina makosa bumvisha ariko ibyo ngiye kubumvisha ni urugamba rwose abazarendo aho bari ntabwo bajya batandukana no kugaragaza utuntu nk'utu nubwo bageze muri M23 barwanya ariko baravuga bati ntabwo twagenda tutagaragaje uburyo ki muri iyi minsi ibintu turimo turabikoramo reka mwumve ko ukuntu bari gutakura bagenzi babo hano hitwa muri Cyagara isasu ryavuzaga ubuhuha wumve nakubuza rero ntabwo kabura pe barwanaga ariko ngo bagashiraho bagakana karikodinga pe bafite ubudasa bwabo natwe bumva ukuntu turi kuzikoramo wumve byagenze biteze kanze bumvishe kanze byifashe rwose kanze byari byifashe rwose mwakabyaramwe nabimenye impamvu kanze byihorere utufuza kute ntimubyumve neza okay naho nimwumve rero ahangaha nabita muri Cyagara rwose bari bameze nabi aba bazarendo bari batatswe barakitwa bazarendo ariko ngaka kazina bari kugakunda kubi ati mujye mushiraho n'abazarendo ati mwe bati babandi baturutse mu bazarendo ngo bagukubita ikintu cyitwa umuzarendo hariya ngo baramubwira bati nundi munsi uzamenye ko mu by'ukuri hejuru y'inkoko haba hari dendo ngo baberetse ko hari indi level bariho babakubise my friend kandi ngo iyi wazarendo ngo yari yatatse yari irimo na FDLR ngo bari batatse babizi neza ko izo force arizo zideployinze aho ngaho ngo n'abasirikare basha bo bumvaga ngo n'abasirikare bavuye ku kosi basha ati ntago baragira experience y'urugamba amakuru bari bayafite neza ko ari wazarendo iri hariya kara wazarendo babandi bavuye ku kosi vango baje hariya hanyuma no bariyongoza batereka none duhite tugenda agace tugakuremo ngo bagiye bifunze nyine bazi ko bagiye gukubita umwanzi ikintu cyaje kubabaho baje kubakiriza ikintu cyitwa ambuscade ariko mwoka byara baje kubazimanira hose kandi nabyo tuzabizira ngo baje gusanga ngo bagwe muri ambushi abasore ngo batangira kubakoramo gucekagura ngo wari uri ku musada rwose wese ashiraho kari code abati sha icyo banze gukora no gufata utu video byabe nibyo tu video wabahitana pipe ariko cool voice kwita yarangiza agahita yohereza kwa colonel uri muri farde ati wumvishe by'abasore bari turi kubakora ngo byabindi byo ngo kebala wazalendo ngo byo ntago babikora ewana babakurasiye hara muri Cyagara ngabanga ngo bari baje ngo bigize ngo naba special force babandi ngo harimo ngo naba karapu mu minota mike n'urugamba rutatwe n'iminota myinshi kuko bari bazi ngo bagiye kuza bashwiragiza wazarendo birukanka kuri wazarendo ariko ikintu wazarendo yabakoreye cyangwa se M23 yabakoreye ngo bashinyeho nk'iminota 30 bari basoje akazi bumva ngo n'urutare ngo ni nk'ibisanzwe atusaba ni baba ndavuye ku kosi cyangwa batubeshye ukubirukankana ye ngo birutseho bana ya nawe ngo amakuru ukayakira uri muraseka ibitwenge ari ibitwenge ngo babirutseho ngabandi ngo barirukanka uzi ko umusirikare ari arazamuka umusozi akamininda ku wundi ari kwirukanka abisekeje none iyo bakubwiye gasozi utiyirukanka gahara ahantu gasozi kasa nakamubanya gasozi ng'imbunda gahita yikubita mu mugongo cyangwa ku rutugu ngo ku rutugu yikubita umugongo ngo yarangiza ngo kazajya ubona ngo ari kuriza amaboko n'amaguru ariko umuzamuka umusozi ukabona ameze nk'inkende iri birurira igiti ukabona arimo arakambakamba yurira umusozi mw'abantu hari inkuru uba utabona uko uyibara
uri karume bakunze Jeune Official nabwiza ukuri ibintu ntabwo byoroshye muri biriya bice ubwo rero aba nabo bagiye kuzajya batinywa kuko ngo bari kurwana ngo bagakoresha ibyo batojwe ngo barangiza bakavangamo ngo noneho ngo n'ikizarendo cyabo twa tuntu tw'udukoryo twabo babaga bafite mu kizarendo abantu ugasanga nyine ngo amata by'amavuta urugamba ngo baruhinduye cyane bikomeye nguko uko situation yari ihagaze rero ahitwa za Cyagara urumva ko isasu ryavuzaga ubuhuha byari ibindi bakunzi ba Eugene Official sina makosa twakwerekeza muri bihambwe bimeze bite cyangwa tubanze dushaka umutaramo w'igoma dusohokereyo icyarimwe umutaramo w'igoma ariko buri pura bihambwe amandi pura bihambwe ni nkuru y'Akagiri rwose ngo imyobo yamubanye myinshi nuko yishyize hagati nk'ururimi turahera muri bihambwe ngo hari abasirikare benshi bamanutse bavuye mu Shaki bamanutse muri umuhanda wa Matanda bafataho bita Kinduzi urumva baca munsi ya Kinduzi ntibazamuka bafatanya Kajanga bamanuka bihambwe ndani singa papa siyabo ni yi niyo kumanuka Masisi zone ngo barayinyotewe fayi Masisi zone ngo barayinyotewe ngo bari kuvuga ngo barabazarendo na mayimayi ziriyo n'izi FRDC zirimo zigize akara kajyayo ngo bashaka kugira ngo iyi Masisi zone nayo bayikure mu nzira urumva ubwo abasirikare rero bamanutse mu masaha y'igitondo kare ngo byagiye kugera mu masaha 12 bamaze kugera bihambwe ndani centre bari bamaze kuyinjira saa 12 z'iki gitondo bihambwe bari bamaze kwikandagiramo ni nyuma yuko ngo bari bababwiye yuko bihambwe abasirikare bari mari bake batamanuka za Masisi bafate za Gatare za Gasheberi urumva iyo misozi yose bagende bayifata ngo niyo mpamvu bohereje abandi kugira ngo bagende bari muri bihambwe bakurikirana situation yaho yose kugira ngo bahamenyere bamenye axe zose ziri imbere yabo bagiye kwinjiramo kugira ngo bazinjire bamaze kuhamenyera neza dushobora kumva anytime umuriro watse ahanga za Masisi ku zone bitewe nuko M23 nibiri kohereza abasirikare nuko urugamba noneho dushobora kuba rugiye kugira ute rugiye kunihira rugiye kuniryankurye ubwo inkuru ntago turayitindaho ahubwo turajya kwa Kagiri Kagiri rwose kwa mwenyewe Kagiri mwenyewe ubwo izo force nizo zigiye kujya gukuramo Masisi ku zone ariko ntago zizaceho Kagiri ari Kagiri nyuma yuko bagize gutya ngo bakitunengeza kuri FDLR irahepo za miyanja zikabashwiragiza ngo Kagiri buru ntago akandagira imiyanja yezo nkaba rwose izi FDLR zamubamba rero ngo Kagiri nyuma yuko abuze za Rubizo akabura za Hembe akabura za Miyanja akabona yuko naguma za Rurambo M23 ziri bihambwe zishobora kuza zikamujyana ubu yigire hejuru arushoga ahantu bita Impanamo yagiye Mpanamo niho yicaye ubu ari hagati nk'ururimi ntiyamanuka Miyanja ntiyazamuka Karongi urumva ubu ari aho hagati ari hagati none yamyobo ye 765 ubu ngo ashobora kuba yongeyeho nk'indi 70 urumva kuko ngo ari hagati nta hantu yamenera kuko ahantu hose ubundi abo yihengekagaho ni FDLR bayishongoyeho baravuga ati kuba muri kwica abasirikare bacu ntacyo twavugana M23 yayishongoyeho ntabwo naza kuba civilian ndi umuntu w'umugenerali urumva ubwo uyu mugabo rero ngahwari ari kujya humekera mu kwaha nk'umuserebanya ari guhumekera mu kwaha ari guhumeka insigane icyo bita guhumeka insigane ari guhumeka insigane abantu muzi bya bitare byo hejuru y'Impanamo hahandi bigushubya byirirwa biri guparamira urumva yamyobo y'ibyo bitare ngo nimwe Kagiri ari kwirwa yihishe mwapfukame nimwe yagiye mu butayu udari ukuntu abarokore bajya mu butayu aho yagiye mu butayu bwo muri ibi bitare Kagiri akunda gusenga akunda kujya mu butayu rwose ntabwo yagiye gusenga ahubwo yajyabwa muri ubwoba yagiye kwitsindagiramo
rwose ngo ibyo bitare ni ibintu bifite icyo bita ubuvumo ibintu bifite ibintu bita ubuvumo ngo yagiye kwitaba muri ubwo buvumo ibigushura byirirwa bikinira kugira hejuru ye muri ibyo bitare ubwo sinzi nimba Juventus izajya kumuhandurayo ntibizamurega bati furwa gapfuye ariko ukagira nawe hano muri Masisi ntabwo yorohewe naka nagatoye bashyizeho umunyegoma twamwasi sina makosa ndabona umunyegoma ahageze mwana nzambe waramutse neza mwaramutse amakuru yaramutse mwebwe twaramutse neza komera cyane ni ibyubu ya muri iki gitondo rero hari amakuru atugezeho nonaha nta n'isaha rwose iragera drone yacu iri aho ngaho igoma mu gace muri quartier ya Birere itubwiye ko ngo haturike ibintu by'ibisasu biremereye cyane byatumye Sadeke ikangarana ni drone yacu rwose yizewe kuko irestaye neza ifite kira kitu niyo mpamvu nawe duhise tuguhamagara ikitaraganya kugira ngo utubwire iby'iryo turika ry'ibisasu ryatumye Sadeke ihungabana ku buryo ngo ibibunda ngo batangiye kubyerekeza hafi no ku mukumbi biz'u Rwanda biteguye kuba bahunga mu by'ukuri ni hano hafi ku Gisaraba abantu benshi barahazi ni hafi ikigo kirahari cyari cya Manisika ariko bakivanaho kiri hafi ya ITC abantu benshi bahasobanukiwe naho ngaho biturikiye mu by'ukuri ni umwuka mubi hano hari umwuka mubi uteye ubwoba kubera ko abantu basa naho basubiranyemo urabona yuko byasa ejo nuko nyine nimugoroba ntabuze neza kuko wazarendo bari baraho ngaho cyangwa amakuru yacamo kuko nyine hariho amakuvurese imikwabo nyine ariko umwuka mubi kuko Kinshasa hari ikibazo cyabayeho noneho bahinduye strategy nibo bari kwivangura ubwabo abazarendo bari kuvangura abantu urabizi yuko iki gihugu cyacu dufitemo abaruba abakongo abavuga iringara abavuga n'igiswahili noneho byabaye agatogo mu by'ukuri Kinshasa bariho baravangura bari abantu bavuga ururimi rw'igiswahili urumva rero habayemo ikibazo benshi bafunzwe cyane cyane hivanzemo Kinshasa hari abantu bita abo muri abakinduwe abo muri za Manyema rero bagiye barabafunga none ahangaha bateguye imyigaragambyo mu by'ukuri Gisegeti ari kuvangura ashaka abantu bavuga iringana gusa niba ushaka noneho abantu bavuga igiswahili ntagakibasha dusobanura neza ku bw'icyo gisasu umwuka umeze ute mu baturage nyuma y'uko gituritse ese bihagaze bite tuduha amakuru y'ibigendanye n'uko bihagaze aho ngaho muri uwo mujyi wa Goma nyuma y'uko iki gisasu gituritse mu by'ukuri iki gisasu giturikiye aho ngaho ku Gisaraba ni hafi n'ubundi n'umupaka w'u Rwanda rero abaturage mu by'ukuri bo bafite ubwoba ntabwo turamenya ngo kuko abasirikare ba Sadeke bahise bahagera ntabwo turamenya rero ngo nta muntu w'umuturage urahagera baracyari gukora ankete ariko igisasu n'ubundi gikurikijwe n'abazarenda mu by'ukuri rero kuvuga ngo gutunga imbunda ku mupaka w'u Rwanda byo bariya iyo bikanze umutekano muke n'ibyo bakora kuko baba bari ku maposita ari aho hafi ngo Gisaraba kandi ni hafi y'irimbi ry'Akarundo ni aho ngaho bibereye mu by'ukuri abaturage bafite ubwoba imivurungano hano imeze nabi bari gutuka abasirikare benshi na n'ubu mu by'ukuri imishyikirano y'aba bagabo bari gushyikirana ahangaha ni intambara kuko ariko mu by'ukuri dufite amahirwe wenda yuko ejo bashobora kuza kurahira kuko guverinoma ntizarahira ariko mu by'ukuri guverinoma yo isa naho yemeye imishyikirano
ariko Gisegeti ubwewe kubera ko bavuze yuko yikunda yihereraho ni umuntu uri inike ntabwo ashaka kugira ibitekerezo by'abandi ni uri gushora ibintu gutambara cyane n'iriya mishyikirano niwe ishyigikiye cyane kubera ko ashaka intambara gusa ariko mu by'ukuri guverinoma yose isa naho yemeye imishyikirano hari brigade yaje ya 32 Trandezien na brigade n'ubundi yaje kuvanaho abantu bari isa naho ishaka gusimbura kuraporosa abantu bisa abasirikare bari barisake kuko urabona niho hari imirwano kugeza na n'ubu ahandi hasa naho hacecetse na n'ubu muri iki gitondo n'ubundi bari kurwana n'ubundi hari intambara rero barashaka kugira ngo bavaneho bari abasirikare babavaneyo bajyane muri za Kivu ariyo iyo 32e brigade mu by'ukuri rero ahangaha ikindi gihari abadepite bose bo muri Nord Kivu bamaze iminsi ekuvejo bagiye guteranira i Bukavu barebe icyakorwa ariko mu by'ukuri nta kintu bavuga kuko batararahira urumva baba bibujije umugati ariko mu by'ukuri icyo bashaka barabona yuko M23 ifite ingufu bakagombye kuganira nayo kuruta uko bashora intambara ariko mu by'ukuri banze kuvuga kubera gutinya yuko ashobora kuvuga akakwa akazi atari yanarahira mu by'ukuri mu by'ukuri Gisegeti ni Sadeke nawe ntabwo ayumva kuko hari ikigereranyo cyaje yuko n'ubundi uko muri yase yavugaga yuko adatangayo umusanzu n'ubundi no muri Sadeke ngo afiteyo ibirarane mu by'ukuri uyu mugabo mu by'ukuri sinzi nimba ari indunduro ye ashaka gupfa ariko mu by'ukuri impande zose zirasa naho zimushinja ibibazo bya Kongo mu by'ukuri rero hano umutekano wo ntaho isaha n'isaha ushobora kumva abantu basubiranyemo nabo kuko urumva nimba abaswahili bameze nabi Kinshasa n'ahangaha nawo ushobora kumva abantu bavugira ingara batangiye kuba batangira bakabahohotera mu by'ukuri bagasa naho bishyurana umukongomani we icyo umukoreye bakunda gukoresha icyo bita rwadamorati bakunda kuvuga ati ngo AFU mbese nimba umuntu avanywe mu ijisho nawe muvane nimba avanye umuntu mu ijisho nawe muvane n'irindi nimba kuvanye iryinyo nawe muvane n'irindi ubwo nabo dutegereje yuko nonaha ushobora kumva babishyuye urakoze cyane asante sana ubwo dukurikiranire iby'iryo turika ry'ibyo bisasu nuko muvoma ihagaze kugira ngo muri update time mu masaha nyuma saa sita uze kutubwira ndaza kubabwira mu gihe asante sana sina makosa bimeze bite iyi update kugezeho ni iyi update ingezeho ko ibintu byakomera birahora bikomeye hariya ho rwose muri Minova ntabwo ushobora kuba ugiye kwambikana muri Minova cya kibunda ngo kirwaga kiri gusheringa hariya mu musozi wa Ndumbu bakikuyeho bacyakuye volume yawe ariko ngo tuzajye tugabanya volume ya mikoro yawe kuko rwose hari ukuntu ngo uba uturika kibunda rwose ngo bacyakuye ni nyuma yuko bamenye ko babanyabushoka nabo bagize iriya bakigenguwe bakimuye bagikuyeho bakijyanye mu santere noneho ngo nimo bagiteretse ariko ngo nuko bamenye ko M23 noneho ibyo igiye gukora ngo uko bateguye ngo bagiye kwigabaho ibitero ngo mu mpande zose ngo nayo igiye kwitegura mu mpande zose ngo abahinzi bajya inama inyoni nazo zigiye iyindi nyuma y'uko FARDC ngo ivuze yuko igiye gutera M23 ahiri hose igaba ibitera isaha imwe umunota umwe n'amatiyeri samwe
ngo na M23 nayo iriteguye mu mpande zose ngo ku buryo ki bazajya binjira muri Minova bagasanga ni urutare bakwinjira Sake bagasanga ni urutare bakwinjira Kibumba bagasanga ni urutare Kanyabayonga bagasanga haradanangiye ubwo rero 23 ngo hano muri Minova naho umwuka watangiye gututumba umwuka watangiye gututumba isa ku isa mushobora kumva ngo birakomeye twikomereza muri Masisi rwose hari ahantu ngo bagiye gutya basanga mu nzu y'umuzarendo harimo imbunda zirenga 9 hako ntago byaba ari ibintu bitangaje ku bazarendo kandi ari umuturage yari yarigize umuturage ari umuzarendo yarigize umuturage yari umuzarendo bamaje batuzibikiye nde uyu mugabo rero ngo yitwikiraga ijoro aha naho bita imusongati Musongati rwose murahaze hari hamwe na za Kironko bura Musongati iri hamwe na Kironko nyuma yuko ngo yavuye mu kizarendo bura M23 ni imfura yuvuye mu kizarendo ukajya mu bice M23 ifite udashaka kuba umusirikare wibera umusivile ntabwo gukurikirana barakwihorera uyu mugabo rero ngo yarafite imbunda 9 mu nzu yatabye ariko ngo byageraga nijoro akitwikira ijoro akajya gutega abantu mu mihanda no mu mayira aho banyura batashye agakuramo imwe akayibona nyuma yuko ngo ibintu yaramaze hafi by'umweru bitatabikora ariko aho yambuye umunsi ntaba ariho yambura ejo aho yambuye ejo ntaba ariho yambura ejo bundi M23 ngo iza kumenya yuko hari umuntu usigaye rara ari kwambura ubwo ngo M23 yamanje kugira ngo wenda nabazarendo bavuye mu kizarendo baza muri M23 bagikomeje ibikorwa ikagiye ikora icyo bitinge ishiraho zamaneko ireba tese muri twebwe hari umuntu wabuteza ibibazo bakajya basanga ntawe uyu mugabo rero byaje kurangira afashwe bamutaye mu mvuto byaje kurangira afashwe aha za Musongati byaje kurangira rwose 23 imufashe ndetse yemera ko afite izindi mbunda 8 ziyongera kuri yagendanaga ahita ajya no kuzitanga bahise bajya kuzitabura myatese none ko wari umuzarendo ariko ikibanduka ukigikomeje tugukorera iki urumva wati rero icyo mwankorera ngiye cyamfasha nuko mwanjyana nkajya kuba umusirikare muventura myatese uzareka ubusambo bwawe urumva ati icyo twaye dukeneye izi mbunda uwo rwose nta gisirikare cyawe dukeneye sigara urumva imbunda barazijyana ariko bazijyanye ari uko bari bamanje kumuta mu mvuto ubwo bamaze kubona imbunda barazibonye ati n'ubundi ni umuturage nubwo yari yaragiye mu kizarendo kumufunga afite umugore n'abana burya M23 n'ababyeyi baze kugira ngo bagufunge nibabona wenda ibyo bari bagukeneye babibonye bakubwiye ati ngo genda ushakire umuryango imibereho urumva uyu mugabo rero akaba bamusanganye imbunda 9 rwose arazamusonga ati yari yarabiyogoje Sena makoreka dusoreza hanga reka dusoreza hanga dushimire cyane abantu mwabanye natwe rwose mwakoze kubana natwe turaza gusubira mu masaha ya nyuma ya saa muri update time mukomeze murogerwe na gahunda zacu rero yari fighter ndetse n'amakosa ciao asante